Nshuti zanjye, bavandimwe, buri wese aho aherereye, umuntu mushyashya hano kuri channel yanjye ndamusuhuje, muhaye ikaze, ni kuri channel yanjye. Abatanzi nitwa Cynthia Cici TV Show, ni karibu rero kubana natwe. Ahangaha rero twari tugeze Giheke, abantu bahazi ni Cyangugu, uri gusohoka mu mujyi waho w'Icyangugu. Ubwo rero twari tugiye gufata amayahurute kugira ngo tuyamanukane, namwe murabizi ibya Giheke ukuntu inaha i Kigali ziba zihagazeho. Rero hariya ni ku ruganda, twagombaga kuhaca kugira ngo tubashe kugura ibintu ku kiranguzo nk'abantu bigereye aho bibera, aho biba. Aha ngaha rero twari turi kwinjira, twari turi kugenda turenga umujyi, turi kugenda dusatira muri Nyungwe. Ibi ngibi rero ni icyayi, namwe murabizi ko hariya haba icyayi cyinshi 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 cyane. Sha gusa iki cyayi kirasa neza, kirasa neza pe! Noneho ku bantu bakunda ifoto, kucyifotorezamo mva ni uburyohe, harasa neza cyane. Noneho iki cyatsi cyabo bafite ukuntu iyo uri kukireba nyine, kubera ukuntu gisa, kizana, gituma ahantu hasa neza, ku buryo nyine kwifotoreza umva ifoto yawe iba isa neza, ikeye. Hano rero twari tugeze mu cyayi, ariko tugiye gutangira Nyungwe. Mana, ntabwo nababwira ukuntu hano hantu ari heza cyane. Umva rero, ngaho reba nk'ifoto yaho. Guys, ku bantu batarasura hano hantu, ku bantu bataragera i Cyangugu cyangwa bakaba baca wa muhanda wundi wa Kibuye, umva muzace hano. Hano hantu ni heza pe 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 pe! Sintekereza ko abantu batuye muri ibi bice bajya barwara cyangwa bagira ibindi bibazo, kuko hano hantu iyo uhageze uhita wumva umwuka mwiza, ukumva nyine, sinzi ukuntu nabyita, ko nyine ukumva hari akayaga, hari ukuntu hari umwuka mwiza nyine, namwe murawumva. Ikintu nababwira rero, Nyungwe ni heza pe, ni heza kuhabona rwose, biryoheye ijisho. Rero twari tuvuye i Cyangugu, tugiye dutashye nyine, dusubiye i Kigali. Tugeze hano rero twarifotoje, turya amafoto nk'ibisanzwe, njyewe n'umuvandimwe wanjye, uriya ni murumuna wanjye ari kwifotoza, ni agasazi. Ubwo rero hano hari ndi mu muhanda, ndi kuvuga ngo bamfotore, ariko nyine imvura yari igiye no kugwa, imvura yari igiye kugwa, ariko nyine turi kwifotoza vuba vuba vuba. Noneho nahise nibaza, nonese nimba haba hasa gutya, hari ikibunda nyine, nta zuba rihari, ndi kwibaza iyo hari izuba haba hasa gute, haba hameze gute? Guys, mu Rwanda dufite ahantu heza pe, dufite ahantu heza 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 cyane. Mbabarira ndebere iki cyayi, hano hantu ni heza, harasa neza. Yesu, amafoto yawe ni meza. Twebwe gusa kubera nyine imvura yari igiye kugwa, twarihutaga pe, twarihutaga kubera ko ntabwo twari kuhatinda. Ikindi, ntabwo muba muparitse ahantu nyine hari safe, nyine muba muparitse ku ruhande, ariko nyine ntabwo wahagarara umwanya munini ku buryo wakifotoza ibintu byinshi ngo muhakorere show nyine, oya. Twarifotoje rero turagenda. Hano twe twatangiye Nyungwe. Ibiti bya Nyungwe byo biratangaje, harimo ibintu byinshi, harimo ibiti byinshi bigiye bitandukanye, ibiti by'ubwoko bwinshi. Man, nababwira gute se? Noneho ikindi kintu cyantangaje, ntabwo nari nzi ko muri Nyungwe habamo utunuza uduhene. Nabonye akantu kameze nk'agahene, guys, narakakameye, ndaza kukabereka mumbwire. Kano kantu ni agahene, kaba kagenda gasimbagurika gasimbagurika. Sasa habamo ibindi bintu, nimba ari ibitera, nimba babyita gute, ntabwo mbizi ukuntu babyita. Biriya bintu birasuzugura. Ibaze ko twahagararaga, aho kugira ngo byire ubwoba byiruke, umva bigahagarara, umva bikifora, nimba byabaga byiteguye kurwana simbizi. Babuze icyo gukora. Hano hantu ikindi nabonye ba bantu nyine bakora mu bintu bakora mu maparike bari bamanutse, bari hano hasi, kubera ngo ziriya nyamaswa zari zamanutse, ariko twebwe twaraje dusanga ntazihari. Ubwo rero twagize amahirwe make kuko twashakaga no kuzireba, ariko bari kutubwira ngo tugende gahoro, tugende gahoro, hari igihe bimanuka handi hejuru bikaba byakikubita mu muhanda, kandi ntabwo byemerewe kuba wagonga inyamaswa, ntabwo byemewe. Hano muri Nyungwe hari ahantu ugera bigasaba ko mugenda buhoro kugira ngo mutaza kuzigonga. Ubwo rero aho ngaho twari turi kugenda sha, utu turasuzugura, ushobora guhagarara ukagafotora kagakomeza kagahagarara, ntabyo kukumva, ntabyo kwirukanka, reka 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 reka, ngo karahagarara kakabareba. Do, reba ukuntu kari kutureba, kahise kigendera ariko karabareba. Iriya wenda yari ifite gahunda yo kugenda, izindi zirahagarara zikabareba ukuntu muri kuzikamera. Nimba zarabimenyereye ntabwo mbizi, ariko urumva kubera haca n'abantu benshi, wabona zaranamenyereye kwifotoza, wamenya ari ibiki se. Dore n'indi hariya hirya. Umva, urumva iyo muri kugenda ntabwo wafata neza ikintu nk'uko wagifata nyine muhagaze, ariko reba nk'iyi ngiyi, do, yarahagaze turayifotora, nta bintu byo kwirukanka, nta bintu byo kujya byo kugira ubwoba. Ndebera ahubwo ukabona nyine iri nko kubabwira ati: "Muze shambereke." Ariko sintekereza ko zirwana, simbizi, ntabwo mbizi. Ikintu bambwiye cyo ni uko hagati yabo yazo ahubwo zirwana, ariko sinzi nimba zagirira umuntu nabi, ibyo ntabwo nabibajije. Guys, murebe iri shyamba yo sha, hano hantu Mana ni heza, harasa neza, hameze neza. Rero mva, sinzi impamvu tutaragera kuri ya hene ngo mbereke ihene yo muri Nyungwe. Ni ukuri ibyo byaranangaje, ntabwo nari nzi ko muri Nyungwe habamo uduhene, ariko nyine ukuntu dusimbuka simbizi nimba ari agahene, nimba ari iki, I don't know. Muraza kumbwira ko nabonye wagira ngo ni ihene, ngewe rwose sinzi ukuntu nakabonye. Ubwo rero mwakoze kubana nanjye, Imana ibahe umugisha, ndabakunda, kandi mwibuke gukora subscribe. Ni ukuri mukomeze mushyigikire, ndabashimira cyane cyane urukundo munyereka, ibintu byose munkorera, ama comment yanyu ndayabona, ibi umva imitima yanyu rwose. Imana ijya ibaha umugisha, ibintu byose mukora, ahantu hose mugenda, ni ukuri nk'uko munyitaho namwe muzagire abantu babitaho nk'uko nanjye munyitaho, ko murashyigikira, mumba hafi. Ni ukuri Imana ijya ikomeza ibaha umugisha mu byo mukora byose, mu mugenda hose. Rero ikintu nababwira cyo ni uko muri aya mezi tugiye gutemberana, umva keretse icyo mutazashaka pe. Dore rero ka gahene navugaga kariya, kariya gahene rero ntabwo nzi ukuntu nakita, niba ari agahene, niba ari iki, ariko kaba gasimbuka kugira ngo ugafate. Dodo, kahise karagiye ngakariya, ariko sinzi nimba ari ihene. Ntabwo ikintu ntazi neza, sinzi nimba ari ihene pe, ariko dore ukuntu kaba gasimbuka, ntabwo nzi nimba ari ihene, ariko njyewe nabonye kameze nk'agahene kuntu. Ubwo rero Imana ibahe umugisha, mwakoze cyane, kandi ni ukuri mwumve ko turi kumwe gatanu kuri gatanu, tuzakomeza tubane no mu bindi bintu, no mu kundi gutembera, no mu bindi biganiro, n'ahandi hantu hose hagiye hatandukanye. Ubwo rero bye.